Reba ibiza byakugezeho. Ubura baradusubiza. Uzi ko imbabaje njyewe ni uko ipfa zanjye zagiye. Iyo yagiye yavunitse. Ubu igihe abayobozi mubwiye, uzi ko n'ifumbire nari nararunze naryo ryatinze. N'ifumbire ryanjye, mana yanjye, n'ibishyimbo. Agahinda kihera yewe. Nanjye nk'umuvugizi wa polisi mu statement uburyo bimeze. Oya kabisa, bino biza birakaze, bino byo ntabwo bisanzwe. Mani, uzi ibintu byabaye? Uzi uko nabyutse saa 8 za nijoro ndi kujya kureba ibyabaye ngo Ariko aba baturage nabo batinze. Cyaba abaturage bari gutinda pe, ngo baze batubwire ibibazo bafite Sinzi iwabo. kabisa. Muri kubona ibintu batarabigize, dore n'amabondo. Idi, reba inda yanjye ikomera. Oya, iyo nda yawe ariko ni ukujya ni ukujya. Mukomere abayobozi. Akandi kantu. Nibo baturage. Hano hari abayobozi dufatanyije, hariho minisitiri w'ibiza yahaguruka akabasuhuza. Minisite babure dore se, minisite we agira uw'ibiza. Dore se twebwe twahize ibyago, inda zacu zirapfa. Dore se nawe ibiza byakugezeho, ndi kubona yambaye agashati kabi pe. Turagira ni uko rwamenze. Mbabarira, mbabarira minisite, ihangane. Twakire n'ukuriye polisi yo mu karere abibwira. Njye ni DP Gapfizi nk'uko mubimenyereye. Sawa mwa. Seba kirasi. Ibyo ni iby'abagore. Yewe rwose, nuko imvura igitangira kugwa mbona ingurube zanjye ziri kuguruka, imbeba zanjye zose ndanimwe igisiga. Babureka, wowe nta ngurube wari ufite, ingurube yari yajya aho. Ariko se none ko zagurutse, inyoni n'ingurube ntibimeze kimwe? Ngo data gitifu na meya rero, yewe nari mfite imodoka zirindwi. Ariko ni iy'amaguru, ni iy'amaguru. Yabaguze bituzwe na buri wose. None wowe ugiraga imodoka ukagira urwo rushwima. Yize ko ari ukuyakujya neza ntiwupfa. Ntiwumva, ubwo bibaga no kurya imineke. Ngaho komeza utange ibibazo byawe. Je ndi umuntu, sibyo? Namwe muri abandi. Nagiye gutabara uriya mugabo bangubita, do nawe mu Rwanda bangubise umuhini ngo ngiye kwiba. Rwose gitifu, abana kuba ba minisitiri mwangirira kwe mwangirira. Itoki ni parima, wowe urasambana, niyo mpamvu usanga ibyo by'imbere binganuke. Oya, mureke gusebanya, mureke gusebanya. Si ukubona mu bagore. Mwicare, mwicare, mwicare. Tubabane minisitiri w'ibiza. Yego madamu. Yewe, naguze umufungo w'ibijumba, none amazi yarawutwaye, buriya nawe murawunyishura. Icyo turagikemura, icyo turagikemura. Turagikemura. Ibijumba mu musozi bireze. Twaje hano turi kugira ngo twumve ibibazo byanyu, ariko raporo neza gitifu yayiduhaye, ariko ukuntu muri kubivuga ni byandagazwi gusa. Ariko imodoka za girindwi zirimo. Tuza ngayicara cyane. Njye namaze n'iminsi 5 ndajya. Ibyo wavuga ngo ni ibibazo byo mufite byose mbigize zeru. Wumve. Ubwo si ibyo byaruta ziriya ndaya zanje zagiye. Ubwo si indaya zo ni ibibazo ahubwo. Zawe zatembye. Indaya ni ibi. N'ifu y'ubugari yate. Mu bantu bagezweho n'ingaruka z'ibiza, tugiye kuba tubashakiye ahantu ho kuba n'ibyo kubatunga. Ibindi umuvugizi wa polisi nibyo. Urakoze cyane. Hagati aho umutekano nicyo kintu cya mbere. Abantu mwegereye hari ahantu hanyura ariya mazi, mugerageze mwimuke. Haterwa ibiti birwanya isuri kugira ngo n'ubutaha iki kibazo ntikizongere kubaho, ariko muhumure turabikemura rwose. Mwamuhaye amashyira. Ah, ntabwo byakura umufungo wanjye wagiye. Ahubwo nje ndabica nsigare mu byabo. Ayo mashira ubwiza Wowe, bikate. Umufungo w'ibijumba wanjye wagiye. Ongera wa. Mu mfashanyo muzashiremo na puridanse.